Mwaramukanye amahoro bene data, amahoro y'Imana abe muri mwe, igitondo cyiza cy'umugisha kuri wowe ukurikiye ukunda ijambo ry'Imana, umukunzi w'Imana, inshuti y'Imana, mugenzi bwawe mu gihugu cyo mu ijuru. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana, gusa mbere yaho gato yuko tuganira, yuko twumva icyo Imana ivuganye natwe muri iki gitondo, reka tubane dushime Imana, dusenge Imana, hanyuma tuze twumva icyo ijambo ritubwiye. Ni umuntu umwe gusa, reka dusenge. Imana urera, urakwiriye kubahwa ibihe byose, ijambo ryawe ni rizima kandi uryumvishe wese akariha agaciro, rimubera ubuzima ndetse muri ryo abasha kuronkamo ibitunga ubugingo. Rero duciye bugufi imbere ya byose ngo dutunganye kuko ijambo ryawe ryaremye ijuru n'isi rirakomeye kuturusha, natwe ubwacu turi ibiremwa byawe mu ishusho yawe waturemye kubw'ijambo ryawe, ariko uturemesha ibiganza byawe maze utugira ibibumbano byawe, uduha ishusho y'ubwiza bwawe, maze wemera kugira ngo duse nawe, uduha ishusho yawe Mwami, turabigushimiye uhabwe icyubahiro. Umwanya rero turi imbere yawe dusengera ubugingo bwacu ngo woye kuba maso, kandi uyu mwanya reka ijambo ryawe tujye kumva rihembure ubugingo bwacu, kandi turusheho kuba maso mu gihe nk'iki, uduhe imbaraga za none ndetse n'izo mu gihe kizaza, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ijambo ry'Imana tugiye gusoma riri muri Yobu 22 umurongo wa 3. Ni amagambo Yobu yavuze ngo ubugingo bwanjye buracyari buzima kandi umwuka w'Imana niwe utuma mpumeka. Twongere dusubiremo ijambo yavuze ngo ubugingo bwanjye buracyari buzima kandi umwuka w'Imana niwe utuma mpumeka. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane kandi ihabwe icyubahiro kuko ubugingo bwacu ari buzima ku Mana yacu. Kuba duhumeka ni ukubera Imana. Ndavuga nti rero Uwiteka Imana ashimwe, ashimwe cyane kandi we akomeje kurinda ubugingo bwacu, we akomeje kurinda ubugingo bwawe ukaba ukiri muzima ugihumeka, igitangaza gikomeye. Rero navuga nti kuba ugihumeka, kuba ukiriho, niba hari mu buzima ibintu bitari byakunda, gira icyizere, ugire ibyiringiro ku Mana yuko bene ibyo ngibyo Imana izabikora kandi ubugingo bwawe buzabona Imana niba bukiri buzima. Kuba ucyumva Imana mu buzima bwawe, ukumva ugikumbuye ibihe byo kubana n'Imana, ukumva ugishaka Imana, navuga nti n'ibisigaye byose Imana nayo izabikora ku bwayo, kuko ufite ibyiringiro kuri yo, kuko uyiringiye, kuko uyizeye, ubugingo bwawe bwose ni buzima kubera ko uri kumwe n'Imana, ugihumeka umwuka w'Imana, ugifite umwuka wera w'Imana ukuyoboye. Reka ukomeze kuyoborwa n'umwuka w'Imana, akubemo wera imbuto nziza Imana ishima, ugira amahoro, ugira ibyishimo, wirinde ingeso mbi, ukora ibyiza aho gukora ibibi, mu izina rya Yesu Kristo. Navuga nti ugire umunsi mwiza muhire, Imana iguhire uyu munsi wose wo guhirwa n'Imana. Uwiteka agendane nawe muri byose, mu izina rya Yesu Kristo, amen.